Ariko njyewe hari ibintu ntari numva neza. Hari ibintu, oya, mumfashe kubyumva ibi bintu neza, sibyo? Mumfashe kubyumva kabisa, kuko hari ibintu nawe biza bikakwikubitaho, noneho weho bikakuyobera. Nk'ubu ngubu ntabwo nari numva impamvu njyewe umuntu ajya muri leta bakamubwira ngo jya kuzana icyemezo cy'uko uriho kandi bari kukubona. Icyo kintu ni ikibazo gikomeye cyane. Noneho ikindi ntari numva neza, ariko ibi ngibi nshatse nabyita part one. Iyi ni part one, okay. Ikindi ntari numva neza, ukuntu ugenda bakagusaba icyemezo cy'uko wavutse kandi nose waturutse mu ijuru, nose waturutse mu kirere. Waravutse. Ikindi nanone ni icya gatatu, okay, ni icya gatatu. Ikindi ni ukuntu ufata abantu, ufasha abantu 1000 ukabakuba na zeru, bahita babura. Baba bagiye he? Abantu 1000 bakubye na zeru baba bagiye he, ko nabo baba baratwifatiye? Ibyo bintu ntabwo ndi kubyumva neza. Gufata 1000 ukagikuba na zeru, iyo zeru ivuye zeru ni iki? Noneho ugasanga ni ibibazo bikomeye cyane. Noneho ugasanga ikindi kibazo kirimo nanone cyo kuvuga ngo aka ngaka reka nkagire part 2. Kano ntabwo nkavuze, reka nkagire part 2, ariko mumfashe kubyumva. Ibintu ni urugamba erega, niyo mpamvu byatuyobeye. Sawa, turahurira muri comment.